Turongeye turabashuhuje mwebwe mukunda filime ya The Homeless Guard, ndetse mbabwira ngo ubwo Alice yari kuganira na Lucky, ndetse bari no kuvuga ukuntu Alice agiye kuba yasigarana irungu, nibwo Lewis yaje kuba yava mu rugo agiye ku kazi kubera ko yari afitanye gahunda na Lucky, bari bavuganye yuko ari buze kuba yamunyuraho gusa. Ariko Lewis nta makuru yari afite yuko Lucky ari we ubana na Alice, ndetse Alice aba kwa Lucky, ndetse umukobwa Lucky yirirwa avuga umunsi ku munsi babana afata nka sister wiwe ari Alice. Ibyo ntabwo Alice yari abizi akiza ahangaha, kuko kwa Lucky nta wundi muntu waje kumukingurira, ni Alice waje kumukingurira gusa. Ariko ntabwo byigeze bishimisha Lewis. Mwabonye ko Lewis yahise ahinduka ndetse akarakara cyane bitewe n'uko atakiyumvamo Alice. Ese wowe ni iki ubona kizakorwa kugira ngo Lewis yongere yumvemo Alice nk'uko mbere byari bimeze, ndetse kugira ngo bongere basubirane, umubano wabo wongere ugaruke? Ndagira ngo rero ndagusaba ngo ujye waza muri comment, ugende wowe utangemo igitekerezo cyawe hano kwa Alice, wumvise ikintu wumvishe, mbese wumvishemo ukuntu Lewis yahura na Alice, bahuye biba byahinduka. Jya muri comment tubwire ukuntu byaba byagenda bahuye, nurangiza dukomeze tuganire. Ariko nimba utarakanda ku buto ya subscribe, nkaba ngusaba kuba wayikoraho kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi bijye bikugeraho, kugira ngo ujye ubona notification z'ibiganiro zikugeraho igihe ufunguye no ku nzogera, ariko utanga n'udutima twinshi ku mukinnyi ukunda muri iyi filime mu izina rye, ushyiraho udutima twinshi cyane, tugenda tumenya ngo mufite abakunzi muri iyi filime, ubundi mufite abandi mukunda muri filime The Homeless Guy. Ndagira ngo mbabwire yuko Mama Lewis ari umugome, ndetse ibintu yapanze byose, ibintu yakoze, ibinyoma byose yakoze, yagiye akora agashyira muri Lewis, yatumye Lewis yanga Alice cyane, ku buryo Lewis mu minsi yashize yasengaga Imana ayisaba kuba yahura na Alice, ariko ubu ngubu bari guhura nta n'icyo bimusabye cyinshi cyane, maze agahita acaho, agahita yigendera atanamwitayeho, atamweretse mbese nk'aho batigeze banabana, kandi mbere barahuraga cyangwa se baba bari kumwe, Lewis akagaragaza urugwiro rwinshi kuri Alice, ndetse Lewis tukabona yuko ariwe ushaka Alice cyane. Ariko ubu ngubu Lewis asigaye abona Alice, yaba afite gahunda agahita azihindura bitewe n'amagambo mama wiwe yamubwiye, kandi ayo magambo yose niyo ari gutuma Alice yitwara gutya imbere, Lewis yitwara gutya imbere ya Alice. Ese wowe ni iki ubona kizabaho kugira ngo Lewis abashe kuba yamenya ukuri, amenye yuko Alice arengana, amenye ko ibyo aba yavuze kuri Alice byose ari amafuti, ari ibinyoma bari kumubeshyera kugira ngo babatandukanye? Ese kuriya kuri Tricia yamenye nk'umuntu uganira na Lewis, mubona ari iki kizabamo cyangwa se ari iki kizakorwa kugira ngo Tricia abashe kuba yabiganiriza Lewis, cyangwa se afashe Lewis wa mugambi wo kuba yamufasha mu kuba bahagarika ubu bukwe? Ese guys, urabona ibi bintu amaherezo yabyo ari ayahe? Ko njyewe mbona numva mbabaye cyane kubera yuko Alice yari yishimiye kuba yarabonye Lewis, ariko Lewis ntabwo yigeze abyishimira, ndetse Lewis ntabwo yahise amwereka yuko atabyitayeho, maze arongera yinjira mu nzu cyangwa se mu modoka adakoze n'icyari kimuzanye, kubera ko yari ahahuriye na Alice, maze ahita akata arigendera. Ndetse Alice yasigaranye agahinda kenshi cyane ku buryo byambabaje, nkumva nanjye ubwanjye ndarakaye, nkumva ndababaye. Gusa ndimo ndasaba Imana ngo izadufashe Lewis amenye ukuri maze ahinduke. Ese uri gutekereza rero Lewis namenye ukuri ko ibintu byose amaze kubona n'ibintu amaze kuba yakorera Alice n'ibintu ukuntu asigaye yitwara kuri Alice, uri kumva Lewis namenye ukuri azababarira mama wiwe? Nshimiye wowe twabanye muri iki kiganiro kuva tugitangira, ndetse tukaba tukiri hamwe. Niba utarakora subscribe, byaba ari byiza uyikanze nonaha, maze ugafungura n'inzogera kugira ngo dukomeze kubana neza gatanu kuri gatanu. Nkaba nkwibutsa gukanda like, ukajya muri comment, ugashyiramo izina ry'umukinnyi ukunda, ugashyiramo udutima twinshi cyane ku izina rye, ukaduhereza n'igitekerezo cy'ikintu uba mukeneye kuri izi filime. Nkaba mbabwira ngo ndabakunda cyane, ciao ciao, mugire ibihe byiza. Ariko nanone akantu k'ingenzi kuri wowe utarafungura ibuto ya subscribe, byaba ari iby'ingenzi cyangwa se iby'agaciro uramutse uyikanze nonaha kugira ngo dukomeze tubane mu biganiro. Nyuma yo gufungura subscribe, wowe ushaka kuyifungura kugira ngo ukomeze ubone ibiganiro nk'ibi ngibi bitagusabye kubishakisha cyane, uba ugomba gufungura ku nzogera kugira ngo buri ko dushyizeho ibiganiro nk'ibi ngibi bajye.